Ba Prosper bose bari bamaze gukanira match ko tugomba kuyitsindwa, ubyemere cyangwa ubireke. Niyo mpamvu nabonaga Rwagacondo yakanuye amaso. Ubyemere cyangwa ubireke, ntabwo baje gushyigikira Rayon Sports, bashakaga yuko utsindwa, yari plan yabo kugira ngo noneho babone aho bahera bavuga ati iyi kipe itangiye shampiyona itsindwa n'uyu musazi wanze ko tumufasha. Abaginga gusa buri ibyiza barabyenjoyinga, ibibi bikaza iwanjye gusa. Sadati mubanye neza nk'amabuno. Sadati mubanye neza nk'amabuno byaragaragaraga. Hari ikintu natekereje Tade. Urumva? Twagira ye? Alo? Twagira ye? Bari kumpamagara abantu benshi. Hari ikintu natekereje. Umugore mwiza cyane, umugore mwiza ufite hose, ariko uzi n'ubwenge busanzwe, usibye bino bintu biba byajemo bya mediocrity byo bintu byo muri Rayon, ukorana raporo nziza, buriya ni nk'umwanditsi cyangwa umunyamabanga wa fan base y'ihuriro ry'abafana bose, akora raporo bakishima, abantu bose byabatunguye, ariko ngo ashobora kuba yahise anyanyagira amaze kubona ko akoze ibitangaza nk'ibya Delila na Samusoni, ahita bino biteye ubwoba. Yajyaga aza kuri stade, niwe wakundaga kuza. Umwaka ushize niwe wazaga atwaye prime, urabetse ko umwaka ushize Rayon Sports gukora ku gikombe, bakinaga match batsinda, prime yabaga iri muri stade, yabaga yihetse mu gikapu, ewana ahita agenda akadepoza vestiaire akageza abasore bakajya kwirwanaho. Dore ngo rero Madux ashani Madux kabisa si mwiza se, hari icyo mumunenga ni Madux wese koko. Inseko ngo bimeze bite? Yambabaje, yantengushye. Birababaje pe n'ukuri. Kubera ko ukuntu ari muzi, kege n'umuntu tuziranye pe. Ntabwo numvaga yagera ku rwego rwo kumugambanyi ikipe ye. Reka mbyite gutya. Mpamvu mbyite ubugambanyi, gufata umuntu amajwi muri kuvugana ukabishyira hanze birinta no mu ikipe hagati yanyu. Aho ngaho oya bwo n'ubugambanyi. Mubice ku ruhande rwose. Arambabaje. Kera hari umugani bajyaga baducira ngo imbuga mbi iboneka haga, ni imbuga nziza iboneka haga, sinzi ukuntu babitubwiraga, ariko ni nko kubona ikintu kivuye aho utabyifuzaga. Reka sinifuzaga ko Madux agaragara muri ibi bintu by'abasaza. Shyiramo iyo ntoza je l'aime la folie. Amen. J'aime. Bose bahabuzwa n'iki ntabwo byashoboka. Kuki se batazi? Kuki batasiba Kiyovu ni big deal? Bagasiba Kiyovu. Bagakora iki? Bagatinya Kiyovu. Ntabwo bananirwa no kuza kureba Kiyovu bishoboka. Kiyovu ntabwo byashoboka. Byashoboka aho bavuga ngo bari bayiteguye, bazi ko ugiye baje kugutsinda bakareba ukuntu wifata. Bakareba ukuntu wowe na Kayadi na Sadate museba, nta rundi rukundo rwose. Bari banayiteguye. Noneho Rotifi ni umuprofessional ntashobora gutanga match. Akora amafuti menshi kuri rariya mbona atabikora nanjye. Ariko ngo arababwiye ngo mu gice cya mbere nimushobora kuntsinda mu gice cya mbere ndaborohereza mutsinde. Akareka. Uze kubikurikirana. Ngo arababwiye ati nimushobora kuntsinda mu gice cya mbere niho mba noroshye mutsinde. Numvisha ko na hari ingingo muri interview yabivuze ngo bari bafite match mu gice cya mbere. Ariko ubwo kure kuko hari utuntu tudesi bagiye mbonamo. Asa numvise ko hari ingingo yavuze ngo mu gice cya mbere ngo bari bafite match. Ariko jewe mbona utatanga match, simbisha mbona atayitanga pe. Ejo n'utayitanga, ariko ba Prosper rwose bari bamaze gukanira match ko tugomba kuyitsindwa, ubyemere cyangwa ubireke. Niyo mpamvu nabonaga Rwagacondo yakanuye amaso. Shaka ubyemere cyangwa ubireke, ntabwo baje gushyigikira Rayon Sport. Bashakaga yuko utsindwa, yari plan yabo kugira ngo noneho babone aho bahera bavuga ati iyi kipe itangiye shampiyona itsindwa n'uyu musazi wanze ko tumufasha. Bishuwe rero, bishuwe. Ikindi bakavuga bati nitsinda twese bazavuga ko nubwo dushwana ariko twese dukunda leta yaduhari. Abaginga gusa buri ibyiza barabyenjoyinga, ibibi bikaza iwanjye gusa. Ariko niko umuntu ateye, umuntu niko ateye. Natire yimeye kiba gishakira impamvu ikizara cya presidinga. Ariko ntacyo mwaratsinze kandi wari wishimye. Sadati mubanye neza rwose, byaranagaragaraga no mu kibuga. Sadati mubanye neza nk'amabuno. Sadati mubanye neza nk'amabuno, byaragaragaraga. Nari maze kuruha gukomeza umvuga, nawe ukomeza uvuga alo alo. Nonse ko ntakumvaga. Tubanye neza arega. Ushobora gusanga kora isanzwe yari koroha. Ushobora gusanga ikoresha na kora isanzwe byari kwemera. Niba uri mu rugo, niba utari mu rugo. Oya kare navuganye n'umuntu isaha yose kandi telefone yanjye ivuga neza. Biterwa n'ahantu mba nicaye. Waba wipuritse. Ese Tade? Yaraye iruhande rwacu. Nasenga ndano kuyitsinda tutayitsinda tukanayikubita tukanayiba. Ese wabyizera sha nshuti yanjye? Nyine nawe nutayiharanira nyine intsinzi iraharanirwa, tangira uyishake ahantu hose. Ndayishaka yese simbizi. Reka tubyihorere, niwe ubizi kundusha. Ese Tade, iyo naguhamagara wundi ubwo ufite gahunda yo kumuhamagara muri wowe? Ariko nkubwize ukuri, nari guhamagara kandi cyane ko mu gitondo naraye ntashye ntinze, twagiye kwa Fred turatinda. Wowe nande se? Noneho nariyo na ba Furaha nako na ba Felix na Muhire twari kumwe. Nyine ya timu yateguye yose. Ariko Muhire ntabwo yateguye. Ntiyateguye ariko urengera kumubuza kuza. Na Mike se mwajyanye? Mike oya ntawe wari uhari. Mike kuri match nawe yari yasaze, yari ahari. Yari yasaze cyo gusara ariko. Na Prosper se katwimye penalty nyinshi. Kandi nyine ryo ngura ko bari baduteguye. Bari bateguye ibyo. Ejo bazagatwa abanyamakuru. None se na ba Prosper se na ba Gacondo baje kwa Freddy. Sumba bahaza. Nanjye nibyo nanjye kuri iyo bahaza nibyo njye kukubwira ni Gacinya se ntabwo yahaje no kunda akabari. Gacinya ahubwo ari we mupira twongeye kumubona. Ntabwo bari kuhaza. Ejo bagiye mu nama yabo y'agahinda nawe. Kandi koko niyo bari barimo. Byanashoboka. Abudara rega, Abudara agomba kwiyerana ubundi hari ikintu natekereje Tade. Urumva? Twagira he? Alo? Twagira he? Bari kumpamagara abantu benshi. Hari ikintu natekereje. Na buriya Abudari yaguhamagara. Abudari yaguhamagara. Mwangiza mukicarana. Urumva? Ufite amayinite modoka. Perezida. Abudari yaguhamagara. Mwarangiza mukicarana muri babiri, murimo muranywa icyayi, n'ubundi mwese ntabwo mukunda inzoga. Yo muri Rayon Sport ko numva bimaze kujya ku rundi rwego. Oya, ni ukuri kw'Imana. Ndababaye. Twagira ye perezida. Ese buriya wakwicarana na Murenzi? Ariko uburyo wumvaga amuganiriza, wumvaga ari nk'umuntu nyine ushaka.